Iyo kubise mukeba urenza urugo. We mutabazi wakoze iki? Genda wishyure amezi 8 umaze iranze warayifunze. Nyenzo ni mararira. Sinaze kwa potre ya umwe skoro. Ku buryo yafunga wendiza akagenda. Ndeka rero baze kubikurikirana maze kubimenya nabwiye gitifu yuko bagenda bagashaka ababifite mu nshingano baba ari abunzi baba ari abapolisi bakagenda bagafungura inzi kuba ariye afite ibyangombwa byerekana ko ariye imitungo irimo irashyirwa ahantu hafite umutekano hanyuma uwo ngo nyine wihaye Imana akomeza acakishwa murunga bangabo amezi 8 yose arashize rwose ndagira ngo mumfashe munsabire niba umurenge adashobora kugira n'akarere kabizemo kaze kamfashe kujya mu nzu yanjye kinguke nibyaza umusaruro abana bagiye kuzabura amafaranga yo kujya kwiga hejuru y'inzu mutabazi yaborotse umwaka wose urashize ukwezi kumwe mwishyuzaga amafaranga yaryo 70 amezi abiri ya mbere niba gishyiye ku 60 tuvuga ko zagishyira 70 none dore amezi arindwi urashize yose mutabazi naramubuze ubuse nzabigenza ne koko reba nk'iriya boro ngendimo ndabivuga gutyo none abimbaza n'ikindi gihe nzabisubiraho ngo bwiza ngo video ngo yambaye ubusa ngasambana ngiye kujya hanze indirimbo ya bwiza turayakiriye ari gusohoka ku cyumweru tariki 19 mutabaza kibona tuyitanire valence papi na musohoza yesa cha mu bishoko bagwa abanyamukuru bameze gutya babaye twitter eh mutabazi n'ose ko tubonye ibi ngibi yesa cha n'ese aragiye ku rukiko agiye kumvikira n'impuwese nimba ari ikindi kintu kiri muri amuntu akubeshyeye nabyo bitangaza ariko nimba muri mideni byishyure kura kuripa kurya no kwishyura reka nongere mbasuye karembo ikaze rwose kuri komeje kubika ibiganiro bya yawe TV tugezeho umunsi ku munsi tujya dutinda muri bona hano turi n'umusaza isiyaka manager nubwo mvuze ariko nagira ngo utabire byo badukurikira ubundi tukomeze ikiganiro cyacu reka mbasuhuze mu mukurikiye yawe TV of course mwenye nitwa Cheketu Chekechuva isiyaka manager ngo dakina n'abana ukina n'abanyina naje gusenya mutazanze gusenyuka nsubaje yatandukanye mu bice byetandukanye assalamu alaikum cyangwa yeza guha umugisha cyangwa yesha shimwe cyangwa yeza guhizagire aho uri hose mu Rwanda yaba mu Rwanda yaba mu Burundi hose turabakunda cyane urakoze mu rugo rushya kuri Kigali trend no kuri Isiyaka TV 500 tumeze neza ariko ubu tuvugana hari byinshi twakoze hari imihanda twakubuye hari yo twambariyemo ubucokero hari yo twambariyemo neza hari yo twashimisha abantu hari ibikorwa byiza twakoze by'isanamitima kuri Dream TV ibihumbi ijana sabu byuzuye kubera imbaraga hari imbaraga zo kubikora uko Jepo yavuze twakoze byinshi nahakoreye byinshi no kuba byuzuye muri mu sabu ibihumbi ijana harimo ibihumbi 95 byanjye byose ese nyina n'abana ko nyina n'abanye abana niri bunyamuna abana niri bu nta mini imivuna nyabwo gukoreshwa na gusambanya abana nyamuneka ko gahunda zimeze hanyuma rero urumva ko kuri Dream achievement ya mbere irabonetse mu kundi rugo kuri Kigali trend eh nawe dufite abasabi 116 ndashaka 105 yego Allahu Akbar Imana niyo ngora mfashe kana ngende imbere ami imbaraga n'abafana banje dukomeye tugendane ariko ntago nkeneye abafana b'ibihuha b'abafana bafana ngo manajya ngaya ngende umuntu utandukanye ndi n'umunyamakuru utagira indimi cyangwa utagira ubwoba impamvu yo gusinyangira ubwoba nuko ngende ntabona ikibi ngo ndeka kugitangaza nuko ntabona umugore acinya mu mugabo we ngo ndeka kubitangaza nuko ntabona umugabo acinya mu mugabo umugore we ngo ndeka kubitangaza sinabona usamaye umwana ku ngufu ngo nceceke sinabona ibintu bitari byiza ngo ndeka kubivuga niko njyewe nene mpamva abantu bose bankunda abanyangabo Imana ibahe umugisha umuntu unyanga Imana ijye imuha amafaranga imuhe n'ubuzima inkuta zanze gusenya kari abantu bajya babyumva ngo twaze akumva ngo ni urukuta ngo ni ibiki zazi ni ziyeriko kandi ni za nkuta ibyayo ni mpamvu gusenya inkuta ni ukwerekana ibitagenda neza kuko iyo umunyamakuru munini ijisho rya rubanda ni isoko y'inkuru mu Rwanda igasakaza isano mu bantu
iyo werekanye utagenda neza cyangwa ibishimwa ni fresh eh niyo mpamvu ari nge nyakuru mu giyego mene mu cyere tagirye imboga eh mene mu cyere cyangwa n'abandi bawumena batitaye ku Homo nitwa kiroso. Aho mena titeye ku ngaruka zizaba. Kirosa n'umukandaya gusa. Ari ndageze kumukubita urupango. Mumbabarire we, mumbabarire we. Ariko burya kiroso ni umwana mwiza. Ariko bazamwica nkanje, bazamwica seka. Nanjye urankumbita ukagira ibiki nibona zeka. Ariko ni intega. Turi kuri Ariko birabero giranga benshi bakunze kuvuga ngo ni imikino ngo ni ugutegura ni plan. Bari yabihora musa. None se yaba ari imikino ugakubitwa ngende umuntu ndi umugabo ufite abana batanu ngiye mpamwe inshuro ebyiri ibi biseme mfite ntabwo nabivukanye niba mfite kameramani babireba sinabivukanye n'ibyinshi bitari sinabivukanye imikino ituma ubura ubuzima ni imikino ye nabo bazayikina nabo bazayikina ya ngira ngo rero ni biba biri aho ngaho bavuze ngo ni ababyita imikino hari imikino imaze iminsi icaho ugasanga abantu bazanye ibingibi birahari ibi nta bihari ugasanga barimo hari ikintu harimo ndashaka muri ino misa ngo nshe mu ijambo tujye dusase inzobe nimba ufite indirimbo ushaka kugira ngo izasohoke yahawe ikaze ntabwo ukwiye kuvuga ngo ugiye gufata isiyaka ugiye gufata ndahiro valence papi ugiye gufata umuntu uzwi ukunzwe ngo avuge ngo byagenze bityo kandi nyamara byagenze bityo reba nk'iriya boro ngiye ndimo ndabivuga gutyo nunabimbaza n'ikindi gihe nzabisubira ngo bwiza ngo video ngo yambaye ubusa ngo asambana ngo igiye kujya hanze indirimbo ya bwiza turayakiriye yari gusohoka ku cyumweru tariki 19 ntabwo yasohotse kubera ko bari babivumbuye aka kanya nta curende kiriho ya jeskizo cyangwa gasuku cyangwa umwami w'abagore akivuga kuri raboro yafashe n'akantu yiyama umwe mu bantu nabo bigize abasesenguzi avuga ati niyo byaba prank niyo byaba ibiki ntabwo bikureba ninde wagafashe Jeskizo amuvuga ko uramujya ari kigano mu tipe yakoreye ku kinyamakuru nashatse kuvuga ku cyo kinyamakuru yatangarije ibyo byose ndabemera n'abantu banjye nago mbivuze ariko zino puranka zirimo ziraba ngo sinzi ngo video bwiza ugashyushya abantu imitwe sinzi virusi mirode bamufunze ukabashyushya mu mutwe akaribyo ngo byo twarabihaze twaranabavumbuye bigira izihe factor ziriya ni ukwerekana icyizere wowe utifite nimba bwiza tumumenye ejo bundi bwiza ni umukobwa uzwi urimo afite indirimbo eshatu ngira ngo nimba atarenye nzi indirimbo y'imwe kwanze nziza hari n'indi yarimbanye na mico niyo nemera bwiza ntagazwe no kuri stage yagiye guperforminga ntago abikora neza ko ntazi kubyina ariko iyo afite management nziza n'ibiki babandi baza n'abantu bazi kwamamaza birafasha iyo nta kizere wifitiye rero cy'ibihangano byawe ntibakuba hanze ni bwiza byinshi mbere darazwi ni sawa ariko nawe nimba agiye mu Burundi agakora iriya prank kugira ngo uriya muyobozi wo mu Burundi uzwi bosi yari yarazimye amenyekane mwana gute bagufunga umuntu wafunzwe ajya muri komandante atubwire uzishene umusa ntabwo ngeze imyaka ntarafungwe nta cyiza cyagera wava muri gereza ukajya kuri stage mwana ugasusurutse ahubwo umuteguro wubahwe bigira ba nyirabyo umusaza gutegura se ikintu cya mbere bategujije iyo wateguye neza ni fresh ariko bateguye bakakuvumbura musa kaba kabaye ni ukuri kw'imana wenda hari nk'abo gutegura bakavuga ko ntabwo kuba washyize amafoto wambaye musa cyangwa se uri gusambana ntabwo ari eriya si imitegura ahubwo ugenda wicara ahantu utuze utekereze cyane niyo mpamvu imana guduha ubwenge utekereze upange prank ya danje y'ubwenge utekereze fresh ubundi abantu imitwe uyihondanyije umutwe wanjye bahuje nubwo bakahunganisha umunsi ni kuri siriku ya danje hanyuma dukira gutegura kugira ngo uyu munsi nahabonetse saga y'umugabo Mutabazi nawe ni ugutegura Mutabazi rero hari umuntu waririmbye kera nyamyumva nyine umwana ariko ntago nanye umwaka kuko ndakuze ariko nta nubwo nkoze yararirimbye kanombe wari we ngo yari ngo mugenzi wanjye nshuti gerageza shaka ukuri ko imana bigishoboka abahanuzi b'ibinyoma baragushuka ejo imiruko utazi
imero kutazaza ukabyita impanuka. Mutabazi nawe ni umuntu witwikira kuri Twitter. Nitwa Isaya Kamaraja kuri Twitter. Niwe umuntu witwikira akajya ari imodoka agahita yitobora. Ngo abantu baje mu rugo ngo batoboye ipine. Mwana imodoka yaratama bati. Ipine ryarashanze. Muzabintu mfotora oya bazabi naramutume mu kiganiro njye twanaganiriye. Bazamakaze. Njye nafotora amapine y'imodoka ye. Urabona uruhavu rw'imodoka yagana hasi hafi amapine. Haramunzwe. Benzi sakaturuve. Ese nyina nama agatweka. Abantu barashaka views nyamwe bashaka kumenyekana. Mbere yuko twinjira mu kibazo cyabaye uyu munsi cyamenyekanye sibwo cyabaye ubundi Mutabazi umuzi kandi umuzi gute kugeza uyu munsi Mutabazi njye muzi kuri YouTube cyane muvandimwe bamwita Cassie Pizzo ndanamusuhuza much respect namwemeye njye gukora ibikorwa byiza ndakwemera niho namubonaga ngasohoye ibipapuro ngo bigira gute ngagize gutya ubundi Mutabazi ni umutwitsi wa danje Mutabazi bose nubwo rujye kumva kazi nushaka uzakanyene uko njyewe aka kanya mbayeho kubera Imana Mutabazi ameze nka yongwe na wa mujya witwa Claude birirwaye kuvuga ngo nyamaga batwika muri covid nabyibuka covid ariko mana abakozi bima Mutabazi ni agatwika kuri Twitter nusarandi yamenyekaniye ubundi yaraje avuga ati njyewe Mutabazi ndashaka yuko perezida wacu muzehe wacu intore z'ishinamwe twemera musaza batumye nywa mata agatuma gakanya ameze neza nse neza abantu bo mu mutara barabizi neza nge nihere n'urugero byo yadukoreye ni byinshi bagiye muri laboro ataye wangu imodoka niho yamenyekane kwa njo bundi ngo bayitoboye abantu baravuga ariko icyo cyo cyakimbabaje kinambabaza nuko atwika gutyo kuri Twitter bagahita bamuhagurukira nahagira umuntu umuvuga neza ngira ngo yagaragaye cyane arimo arataka cyane by'umweru ku mutwe wa muriki ariko amushinja ibyaha hari yakozwe ngira ngo ariko hari ubutagara ubishinzwe nawe uyu munsi yagaragaye ariko iyo kubise mukeba birenzura iyo kubise mukeba urenza urugo kandi umugabo nyamugabo nuwakiri ibimubayeho byose aka kanya se yarari mu rukiko kare bamuri cyangwa ati ngende abyemere indonke narazirinda ndasabye imbazi ndapfukamye bamupropose imyaka 20 ariko ngo ni cyano kuri yawe TV nziko wenda buryo umunega mwayo na yemeye icyaha agasaba n'imbabazi aho yakemeye bayobozi na mudakoze muce bugufi mu mubabare n'ukuri erega ibifi binini nabyo harya bijya mu nyanja bagata biriya twadufite kose cyangwa ukumva kuri muri kino kibuga kumva ko wagezeye bravo nari si umwana wagiye ari mutoya yakoze byinshi byatandukanye ayo ni amazi yepfarihe ibikorwa byiza wowe Mutabazi wakoze iki genda wishyure amezi 8 umaze iranzu warayifunze nyine nzara mararira wishyura 3 nyine nzata abana banjye bagiye kwiga n'ibiki natwe abana bacu bagiye kwiga nta kintu dufite ariko twize ko Imana izabikora Mutabazi kibona twitane reverence papa na namusuhuza yesa cha mu bishoko kwagwa abanyamakuru bameze gutya babaye twitter eh Mutabazi nose ko tubanye ibingibi yesa cha nase aragiye kuri kiko agiye kumvikira ni impu wese muri Mutabazi ameze nka jihad ajadi akunda byacitse uzare jihad ahantu hose ameze nka cya cyugu cy'ikibangu kiye kibanguye amatwi ariko jihad yava umunyamakuru mwiza wazamuha akazi ariko hari abantu bamuhaye akazi nabonye asiga yako urumva ati uzi wowe mvuze utuntu tujya turi trend abahari muri cyuko mubona kunagenda ndagusuhuje umwami w'abashu ndabeye mwahe abashu n'abashu akabashu hasi umuntu w'umugabo yita abashu mungiye banyita shu nkande suri fato oya bira wati oya bira uja wabyihorera oya mbabarira nese abantu ngo shushu nabagore ubwo nawe none no umukobwa mu bakobwa nimba arabashu ngiye bakakanye umugore wanyina mumbya ngo shu kuko igitsina cyanye n'icyo biratandukanye siko abantu zimeze arega mwana buri wese kirosi imana izamutabare kirosi
bivugiya nabakunzi ba saa saba n'abayisiyaka n'abakigali tuwende kirose imana kugiye neza ushaka umugore ayo mata kurimorerebaho biryoha nk'ubuki ubuki ariko bikaryana nk'ubuki I'm going to go to the house. Polisi n'abandi bayobozi bagende bafungure hariya bafane ibintu bya mutabazi birimo nyirinzu bamuhinzuye ariko ibyo ngibyo niyo bana bimuha bakanabibikaniza umusa mu kiganiro tubuze gushyira amajwi twumvikanisha amajwi ya nyirinzu n'amajwi y'abayobozi ibyo bagiye batambutsa ibyo batangaje wenda nkawe uri murareba ibi byose biri kuba kuri mutabazi ubundi mutabazi irasaga ngo kugeze gutumira wende kankubwire Wonda abanyamakuru turi ijisho rya rubanda ntago nda irovalence papi ari wowe uyifashe ngamenye yuko nyirinzu ari marishyuza mutabazi cyangwa amaze amezi umunani mutabazi atishyura iriya nzu yakodesheje agacyamye na gafunga ntago tuzi ibyakorerwa ngamo n'ibindi tuzabimenya ntago akodesha inzu ngamo amezi umunani ifunze ntacyo ukoreramo nayo makuru turakeneye papi ukodesha inzu igihe kingana gutyo utayibamo bisobanuye iki harimo ikindi kintu mutabazi sinzi nimba neza ko afite umugore cyo nzabikurikira mbimenye hari uko n'abagabo benshi hano hanze najye nihereye ariko sinyambikora ushaka ukodesha inzu hanze kajya ushaka umugore ukagenda ngo tunyese burahari apotre mu izina rya Yesu aho uzaza umwangura mu Kristo gorangura abagore ntabyo nzi ariko nihereyeho nanjye turi bene bantu turakosa bwane kandi Imana iravuga ngo niwihishira nari nzakugirira ibanga njyewe nzafate inzu igeze mu icumi abagabo bafite abagore bakodesha bajya kurongoreramo indaya muri ayo mazu gusa mutabazi wasanga hari izindi bizinesi yari afite akorera muri iriya nzu ariko bikarangira ntabwo bwumvikana yumvikanye na nyir'inzu bikagera icyo cyose kuko nakora amara amezi umunani mwana warafunze inzu y'abandi amezi atatu agashyira inzu ukongeraho amezi atanu cyangwa ane harimo tena harimo ikintu aho ngo question mark wenda birashobora gusura gusanga mutabazi kuko ntawe ugeze atangaza uruhande rwiwe wenda nawe buri ahubwo ndamushaka nze kumva icyaha zivuga wasanga afite impamvu ibimuteye cyangwa se ugasanga ari batumvikanye akaba ari ikindi kintu bapfuye nta wamenya ibyo birashoboka ariko noneho bibaye ari ibyo barimo baravuga ubutumwa wagenera mutabazi ni ubuhe mutabazi nk'umuntu twemera nk'umukozi w'imana nemera nk'umuntu nzi uri curenda hano hose yatandukanye mutaba nimba uri umukristo w'ukuri nimba uzi ko uriya mugabo mwaganiriye nta kibyishe nyuma y'amezi atanu asigaye uyamurimo numvise ngo ni 60 gutyo ngo ahereho n'ibiki n'ibiki fata amezi atanu yakube uyamwishyure kandi iyo waramwishyuye nimba hari ikindi kintu kirimo uriya muntu wakubeshyeye nabyo bitangaza ariko nimba muri mideni byishyure kura kuripa kurya no kwishyura amatora arahari ari buze kubikora amatora se kamatora ajya muri za mutabazi za ritorero afite asenga nk'abandi apotere niyite hajya aka kanya mbe hajya kubera ubwanwa umukristo utazi ibya hajya ambonye ikora bino byanwa isiyaka ni hajya ni she asalamu alaykum imaka si mpazi na korowani yose si nyinzi ariko nakishyira ngo kirose ni ikinyendaro kiro ariko ubundi sha kirose arimo aramwaza kirose bagiye kuri sawa sawa yo gukorera kamera kandi turakwirukana so impamvu iyo mpamvu tuvuge gutyo ntago abakozi b'imana twese turi beza kandi umukozi nose ntabwo abonye umuntu bati ngende araguhanure ntiwame iki cya cumi toka bujya bajya kwicara hariya ntabwo afite itorero se agaragiye nabo ni nk'uriya numva ngo arimo arahanurira ngo yagwa nanjye ndabemera ariko hariya ukuntu umenya ngo umuntu ararwaye mu kiganiro ati saka manager we ati karagiye gupfa agatapfa ati ndahanurira kandi ngiye gupfa azi ko kanarwaye ameze nabi
Ken ari mu bitaro. Sino mwiforeje. Agatwiko kabaho ji. Tuzi uramugabo eze kintagari. None se Jackie riri ntari ku mbuga nkoranyambaga. Ariho. None se aka kanya nago twa turi ama YouTube. Eze ke nafite touches. Nafite channels. Nafite bikis. Ntajya mu bantu se nagana abantu. Ashe kuba ngo yagwe yarwaye. Agatwa ati yagimani muntu myo. Shitana namushaka. Ako sha. Ariko sha. Nago mbizi nje ndimo ndivuja ku ruhande rwanje. Ya reka niba yarwaye tumusubire. Yago. Much respect, Nyarwaya yago. Ni umwana mwiza wafashe isanibo inyogoyogamo wafashe smart card samusundi niko njye numva yita waramufashije wa mujama y'ingorofani waramufashe n'abandi uracyabafasha n'abandi uracyabafasha yago ntugapfe ariko nta gusamara mu musoze ku ntugapfe komeza ibikorwa byiza ukora turimo turagusengera ngende mu musiramu nibigano nkora na musabire na nise na musabire yago numwe yago papi ari sudi saka manager of course bwo njyo babanzirize turabana beze ariko ari abanyamakuru namwe ndabavumbura mu minsi mike mwigize ukanyoho ni imodoka kagusuza niri mbutwaye Welcome. You are not messaging me now. Zaguri, I am coming for you. Zaguri, Inshallah. Zaguri, I am coming to buy you. I am coming. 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 I Hamutabazi utumani bako kujya kugaruka. Ubundi dusoza twigiye. Tugaruke kuvuga ngo turabarokore turapotere. Apotere mwiza. Nusura abarwaye kwa muganga. Nufashe impfubyi n'abababaye. Nufashe abafite ibibazo bigiye bitandukanye. Ntagara ujya kuri tubita ngo yivuge yitake. Kuri YouTube witake. Kuri Instagram witake. Kuri Twitter na kuri Snapchat witake. Kuri TikTok witake. Ahubwo umukristo nya mutaba. Ninkuma nageze hashi kajya ngo nahandi hose. Cyangwa abona bajye gufasha abana bo ku muhanda. Nabo bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Ukamenya isukari, ukamenya n'amavuta, ukamenya icyo kunywa n'icyo kunywa. Zemera ko umupastire mwiza. Ariko mu gihe ugiye kuri Twitter ukajya hehe ngo hehe ngo hehe. Ahubwo reka kuba umwana w'umuntu mukuru. Ubundi abana nibo bakora iby'abana. Ese reka tugushimire nyirango nka mugenzi wacu muri makuru kwa duhaye kare tukaganira. Ni iby'agaciro byerekana ko dushyize hamwe. Reka tugushimire kare tukubwire ngo ukomeze guhirwa mu gukora byose. N'abakunzi ba Yo TV nibo turabashimira gukurikira ikiganiro cyacu. Ciao ciao. Alhamdulillah razia Thomas Sirat na Jalem na Misimina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita Ibrahim ala Ibrahim. Labbaik na Muhammad wa ala Muhammad. Iyo ni isengesho ni dua. Sengera kugira ngo ibyo tuvuze bigende neza n'Imana ibyakire. Amina cyo cyane.